none se igitekerezo ni no kuja wakikuzaniye no kuja wakizanye wowe ntago wabitekerezaga ngo ni mastermind ndi professor nari mbizi n'umuntu gute nari ndi kubona Clement agiye byanze yuko nzana sigaye vide icyo nakoze ni kwe ground tukandi yoga kugira ngo mbe ndi hanze nda nazamu producer z'ibintu buraho ntiyabura umukino n'ubwira ati ndaza bite ngira tubirebane umusaza nina bangeze rero turapanga tujya mu kazi ariko ntabwo yize abana musinga ko wavuye muri 155 ntabwo nabyana musinga ahubwo nikuyeho nikuyeho ku ruhande ariko ngo nta n'amasezerano yari afite nari ntarayasinya wari utarayasinya amasezerano yabo yari arimo ibintu by'ubwenge bwinshi bari bashatse kuzana mu kunza nawe ubwenge ngo Kicukiro kizi dore umuntu witwa Nyiza Kinganza ubanza imyaka The Choice Live. Eh, wowe uri kuri coding. Bye kazi mwese mukurikiye The Choice Live nizere ko mumeze neza cyane. Yanitwa Phil Peter. Ubona ko nasuye umusore rero. Producer Keys. Mumeze bite Keys. Yes, yes, yes. Namahoro. Namahoro, namahoro cyane. Eh, umusaza. Wakoze kunyakira muri hybrid. Na ariko igihe wavugiye ngo uri gushaka izina cyako byihusera nta n'iminsi ngayiciye ni izina rero byumvise urumva ko ibride ni ibride ni aho se kizi ngari bya zina burere bari cyaje gute ni ya zina rigize abantu bagikomeye ni ya zina rigize ko urumva aba abaji bano benshi bakunze gukora style afrobeat cyane kumva ntabwo izindi style bazikora ariko hybrid ni like kuvuga ngo n'urusobe rw'imiziki nyinshi n'urusobe kazi imiziki yose ishoboka imodoka za hybrid ko abantu bazitinya barazitinya kubera n'udushinwa koko abantu bakondera bamamariza ngo akabatiri gapfuye ngo uratuma muri Koreya iyo niyo miziki ugiye mu gitukore twabuye yasaze wigonze moteri nini hybrid ngo muri Koreya ngo wanshe miliyoni eshatu ngo abantu batuze hybrid ngo niba hari insinga bagenda no guhora bite Koreya hano mwana iyo niyo miziki icyo ugiye kujya udukorera ndabatamba ariko hybrid ni ijambo ryahozeho sinzi niba ari uko nawe urijyanishije muri n'ibi bihe cyangwa niba warahoze ubitekereza mbere sinabitekereje kera hybrid ni izina natangiye gutekereza rimaze imyaka itatu 2021 2021 hybrid ni kampani nari nsanzwe mfite ariko tutarabishyira mu bikorwa nyine twandikaga indirimbo rimwe niba ukiri muri 155 oya ntarajyamo nari haburaga gatonga ngira mbere y'uko njyamo gatoya ni gutangira gukora ibintu byo kwandika indirimbo ibintu byo gukosora indirimbo composition n'ibyo ngibyo so izina ryari hybrid ubundi then tuza kubita kugumana iryo zina nyine tu ese mbere y'uko ujya muri 155 wakoreraga yego home studio cyangwa nabanje gukorana na Dani nanone igikondo muri Kigali Kigali Records rero ese yitwa Kigali Records ariko ntabwo njye nayikozamo yitwa Kigali Records yitwaga Okrock Music Company yari afite company yitwa Okrock so turi gutangira gukorana kuko yari umuntu twiganye twahise tuvuga ati reka dutangire tube dukora ibintu so nibwo contract ya 155 yaje tambwira ati my guy ntabwo yari watangira gukorana kera nkabona chemistry yawe na Dani nanone muri za confirm nawe
Twatangiye gushaka kwikoresha utuntu tw'utubusiness muri music ukuntu cyane nkabona imiziki yayisezeye ata recording ariko yarinze akiri umwana icyo gihe nta kibazo cy'uko bose mbona atari gukora imiziki kandi ari we muhanzi munini mfite yego rata bose kudakora imiziki kandi ari we muhanzi munini mfite icyo gihe hari hataratangira kuza abahanzi benshi nyine nayo nyiri kurwana kumwe ukiri gutangira kuri ubu biti nyine gake gake Jordan nibwo yaje kuhitagira kuhita turi kodinga boro ya mbere ariko nyine nitwaye finalisi ndatuma ngo azaza muri O'Clock then nyuma nibwo twaje guhita dutangira gukora icyo gihe nari nageze muri country naranavuye n'umwana 55 byose kwiki dutangira kuri kodinga ngo icyo gihe nari naravuye muri one point nari nageze muri country yarabwe muri 155 nyuma nyine dukora my type wavuye muri wasize imirongo mikeya muri O'Clock ujya muri 155 ari do project kandi twaratangiye gukora muri O'Clock then mvuyeyo duhita tubona mpita njya muri 155 muri 155 ugerageje wamaze nk'igihe kingana iki amezi atandatu natinze buriya none cement yaje gusangamo cyangwa wavuyemo mbere y'uko aza mbabarira umusimbutse uhita umbwira ko nawe yakoherereje link y'uko wagiye muri country nawe ukamubwira uti nabibonye ngo nabonye babyeyi kwa no kurya ndamubwira ati nanjye se shaka namenye ukuntu nawe nawe ntitwahuye ndahabwe ati nubwo nyine urangemeje yawe n'umwana w'isi ugomba kumubwira uti nanjye nabibonye uko umusaza agiye kubona abona ngo kandi ngo new home ngo home sweet home uyu ntabwo uvuga menshi ndetse n'ubundi wibahetse ko aba yigicwa mu mugongo nabo bazanye n'imiti bacecetse In fact, Gatete niwe wabanje. Ariko Bokutara Bomo naho yaze yakoze ibintu bya danje. Nuko Gatete yagiye atsinda ibitego biri very significant.
Ni sibyose migi kuri baje migatete barukuru muri turangomye twaga tugiye gukina tugiye gukina under 16 none akaba mu ligo yo mu kane wiga muri CZM ariko uzi gukina kintu ikipe ya mbere y'ikigo bagahita bamukorera inanga n'umuntu babahabwa ikarita y'ishuri agahita agwa muri team none yo bita umuhashyi nuko rero byagenze musaje yaguye muri team ndeze I'm going to go to the house. Balance. So, you have balance, so you can't get a good job. Ubundi kibazo nari maze gukora funga match nanjye dutugo tutangiye kubyimba eh ndiko vuga ati eh ahitiza abandi bakora guzi ko nanjye ndikoze we eh ahitizi baho ari ko hitirongoza sibyo irongoza cyane eh atumusaza rero nari kwaga korana arandi hantu haba habaye vite kuzi mu kandi ko ndo hakorana none se igitekerezo ni nupuja wakikuzaniye nupuja wakizanye wowe ntago wabitekereza ngo ni mastermind ni professor nari mbizi n'ubundi gute se kuzi nari ndi kubona Clement agiye byanze yuko nzana asigaye vide icyo nakoze ni kwe crown tukaje ho gato kugira ngo mbe ndi hanze nda nazamu producer z'ibintu buraho ni habura umukino n'ubwira ati byo dahite ngiba tubirebane umusaza nyine abangezeho turapanga tujya mu kazi ariko ntabwo yeze wanamusinga ko wavuye muri 155 ntabwo nabyanamusinze ahubwo nikuyeho nikuyeho ku ruhande ariko ngo nta n'amasezerano yari uhafite nari ntarayasinya wari utarayasinya amasezerano yabo yari arimo ibintu by'ubwenge bwinshi bari bashatse kuzana mukunza nawe ubwenge ngo ngujye I'm going to go to the house. Ara kabari kabagara ejuru mu isoko rya Yarugeye. Natwe dukorera amazi cyemo. Radio yacu natwe akarumuni icyo gihe kari kakibo mu nyakabana. Radio yacu natwe yakoraga mu ara mu isoko. Abageza kinganza azamutse ejuru mu etage. Niba se wini kini. Mba musanze yo kufungura rikoda ariko gisa ni mini kontra muri kina muzika ari kwitwa. Ati biwe. Ati ni nyo yuko biga. Arabyin. Ati nyo. Ati ko barabizi cyangwa marasa cyangwa ko sinyo ndo. Ati ni nyo yuko biga ari ndashari ari ibintu bya bisoba. Umusaza kiri mena cyumva ko kayite bi. Ese ako katicira bira. Ndagatunga na kwa muti. Muti ni kuteye nawe rero ngo amasezerano ari ikiri kwiga wasanga bari bagiye kugendura ubuzima rero muri ntibakujyanye muri Kenya ubu ntibyo ntiwagaruka banjyanye muri Kenya ariko banjyanye yo nyine none se apurayinze kujyayo se wakwitwaye gake n'ubundi ko rebenti yigiriye muri Afurika ko
wasubira muri 155 nyumane undebe neza n'ameze umuntu ufite ubwo iyi bridge iraje pe bati kandi abantu biri kuba ngo iyi bridge ngo niki niki ngo ni yabo eyi ngo ni side has ariko byo urabona ko melody na element bashobora kuba batameranye neza ariko ibana nawe ariko n'ubunyamakuru nta kintu mba mbizi ngo mbanye ukuntu mbibona none ko mbona kumura bari kubyiganisha indirimbo ko badahana umwanya ngo bahumeke ni none bari mu biki kandi zijya gusa oya sindahazumva ko zisa oya ntabwo indirimbo kamwe nafuroga ko indi ni indirimbo numvise ifite amasound ari mbavuze the way y'ukuntu akantu kasohotse kabyo son batizinze mu buryo promotion ijya gusa none wowe ubwo urabona ari amahoro amahoro tere gayi njyewe nta kibazo mbafite erega ugomba kubicungira hafi mba ncungiye hafi ukamenya ko ushobora gusubirayo ukamenya n'amakuru h'abanyarwanda sinumvishe ngo niwo postingira dumba sinumvishe ngo niwo mupostinge zanjye zirabishe ikibazo iyo uri kwikoraho inkuru wowe umeze ute iyo uri kwipositinga none urabonye wadukaye akantu ko kujya wandika ibintu byose bya elementi ugahamagara ngo kizi kwa se nabonye aka akawunti kawe muri telefone yawe ka akawunti ka dumba ntareba neza ubwo nawe uyikoresha utabizi iyi kariyeri yacu none ubwo urumva utari gutema ishami wicayeho rya 155 ndi gutema ishami nicayeho nta shami nicayeho wowe baragukoresha tuwa muri kenya buriya si ubwa mbere wari ugiye mu ndege indege nayigiyemo bwa mbere nijyanye njya mu ndege bwa mbere narishyuye kugira ngo atazagira umuntu umenyera na rimwe mu buzima wari ugiye heza nagiye muri uganda nagiye muri uganda nicyanye gahunda n'umuniga witaga Rickson tukaba twarakoranye indirimbo ya gaspo tugiye kurekodinga n'undi mutipe bita kopi burayini wo gukora gaspo muri uganda hano hari n'umusisita wanjye nawe twagombaga kumitinga wari uvuye awutisayidi muri denimaka noneho barambwira ati njye muri uganda ngende gutanga gaspo ndagenda na bisi koko ndavuga ati reka nshaka amafaranga ntega indege bwa mbere mu buzima nyitegereza icyo gihe tike yarigeze kuri ijana na mirongo icyenda ngira ngo ke ibihumbi ijana na mirongo icyenda oya ibihumbi magana abiri ubwo yari arebe tuwe ubwo ni ibihumbi magana atatu nta kuzamura niba ngibi niba ngibi niba nyishyuye mba ndagize urambutse indege ntijyana bwa mbere kano bazamu n'indi muzanjyana bwa kabiri nzamubwiye tarikane ntijyana uhasanga n'indi ni bitanu nasohotse ubwo iyi ibyo niba twakoze byarasohotse ariko isohoka ari odiyo ari odiyo bayishutinze yitwa hatari ndayizi hatari ndayizi hatari ni indirimbo ya fureshi cyane ya levikisoni iriya ndirimbo kandi levikisoni yarayikinishije ituza veri gudu songu yari bigi yari bigi ituza bigi songu nawe namufashe no kwandika kubera mu kinyarwanda ya namushyiramo amagambo y'ikinyarwanda kugira ngo nyine ifate mu rwanda itse gudu songu ari kumwe no muri uganda barayibyina cyane njya mubona yipafomingi mu masiteri amashuri ibiri hita ariko mu rwanda ho ntabwo amenyekanye ya infakiti hano sinzi impamvu atayipromotinze ariko nyabona ko nta videwo yakoze kubera nta videwo hano tujyana n'ibintu amashusho hano arakora cyane ubwo twari turi tukiri mu gace ngo ni bwo kamera ngiye mu ndege njya mu maramatsiko yego njya mu maramatsiko twari turimo kuvuga ibiboro bijyanye n'ukuntu nyine elementi yinjiye muri 155 uvamo nawe ujya muri country record ariko ukongera ukambwira uti iriya hybride narayihoranye buriya niko kantu numvaga muri uyu muvumo na mbere yuko njyaho hose bivuze ngo aba baniga bose bari bagamubwo nk'uvuga uti byanze bikunze ni time ball yanjye nzayikubita bitari no kubabeshya to be honest nari mbizi ko nzakora studio yanjye so far nari nzi n'igihe bizabera ku buryo watesha abantu umwanya gutyo uzi kuzikorera ibintu byawe kiza oya ntabwo nabatesheje umwanya muri business rega ntabwo umuntu agutesha umwanya ntabwo muradiringa noneho wakumva ibyo mudiringa atari byo ukavuga ngo hoya iyo utavuze ngo hoya rero ni uko witeguye kuzihanganira ibyo bintu byose bizabaho kumva njye nari mbizi
wagenda gake rero kore mentari kwiririmba ruze kiririmba giye gusohora nta kibonye kumireye wa cyombeshe amasa sha kore nta kore gako ni fresh man n'abari gukora rero begindirimbo begindiri miranje mission bari gukora abari gushye kibazo nawe biraza kurangira uririmbe kandi ngurabiye oya I'm going to go to the house. Shaye na vivu nabika ibintu bya yeye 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 bimeze nk'ibintu mila aya poro iho bimabari na byose ne ni nakaza mutu nakaza mutu ahindu tayivuga na inde ntago promotion ngwiki inde ko tayitwikiranye sweto iwe ndacyakomeza mbere yo kuyambere ndagera no kuzindi ntago arizo gusa nuza yatizinze element Bruce is in the sweat. Sweater can agree with my cause. And in Husa, I'm going to go to Nigeria. I'm going to go to Nigeria. I'm going to go to Nigeria. Ugiye kandi nawe dutesting ukuboko kwe mu Rwanda turi ko kwakira. Rwanda se ko ari undi watizinze n'indera. Umuntu watizinze. Ndi ari wanze ari kuna. Nago na muruka. Wee. Aba ariko batizinze ni bene. Chris is. Ipi na Chris is yaratizinze. Se ko mariko we ntarashyira wodi. We ntaga arashyira ko. Ntagace na gatarado ni afishe gusa. I'm going to go to the house. No, it's a cashier with the coin. You can't go to the house.
wino wino raizi uzatera igikumi uzatera igikumi kacho warayite uzatera igikumi ano kwada so indirimbo ano wanze kwa n'ikinyi ariko se tuvugisha kuri kizi uwo mbere tutanabiciye kuri element ubifata nk'umcompetitor we nifata nk'umcompetitor uba wumva ari umuntu muri muri competition turi muri competition kuri side imwe ntago turi muri competition kuko afite creativity ye nanjye nkagira ibyanjye even ubumvisha na music dukora ziratandukanye ku yindi side ntago nkeka ko imiziki nkunda ariyo akunda ikindi cya kabiri ntabwo nkeka ko si masobanukiwe imiziki wowe ukunda imeze gute oya imiziki nzima hari imiziki numva myinshi kuko naracuranze igihe kinini rimwe tataracuranga kare akaboko ke nako ko kavuza piano ariko ntabwo yakurikira oya igihe namaze ncuranga ntabwo elementi yakigeze ntabwo yakombaho ntabwo yakombaho ntabwo yakombaho muri cacu ncuranga piano by'imiziki y'amanota by'amakote atari ibya production byo kujomba mu njono ngo ncuranga piano ya original urumva iyo experience rero iranafasha muri production production akenshi ni piano ushobora gufata amanota runaka ugakora na kits ukubaka nyine indirimbo ikarangira urumva niho mpamvu nari mvugiye ngo imiziki kuko urumva imiziki nayo imaze n'igihe kinini cyane imiziki burya kuyitindamo ndimo ngira experience y'imiziki cyane so urumva ntabwo nanone nka computer nawe kuri ibyo bintu nyine afite side y'imiziki yo muri afite yo numva noneho kuri inside hari no kuri indi side mbona aho competency ibikenewe numva artist igihe akora manage artist igihe akamuhoramo kandi n'abantu muri rusange igihe baduhumba dukompetesha uyu nguyu ngo ari uyu n'uyu ngukunda ndengu uyu ndakora indirimbo uyu ndakora indirimbo so mbona ko nabyo ari ngombwa tu gusa kuri side ya nyine nanone ntabwo mpamvu ukuntu wakubita ikibora cya zanjye ngo ngiye kubitega kiri munsi y'icyawe ngo ntabwo turi muri kompetisi kuteze nabagomba gushya nabagomba gushya nanone abantu bakavuga bati buriya inyuma y'amarideo wicecekero navuga uti ngiye nakoze ibintu element atarakora ntiyetuze tubihishe se bilibodi ubu ni ubu mbese ntarabigeraho oya ariko bilibodi n'abayigezeho muri East Africa ni bake bazashuka abantu bakora bake cyane mutazashuka abantu ni muri bake n'abantu nka bakinze abanyamakuru mujya mushuka abantu gute ngo nawe wabikora ngo bro you can do it but you can do it urashoboye I'm so proud of you eh ese rwose ni yabikora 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 nako ariko se katarabikora mahe ngo nawe hikabye oya wenda zabikora ubu nazabikora abona zabikora ariko nyine kugira atarabikora bwo ndanje ariko biriya bintu birarenze ngiye mbere bikiba bikisohoka abanje kugira ngo ibintu bishobora kuba atari byo ndebye neza mbona ni fresh kabisa mbona ni kompiyuta mbona aho iyi ndirimbo wiporodusingiye igeze kuri billboard hari igihe yigeze kubona iri ku mwanya wa munani kuri digital sounds kuri chart ya track zaserekaga cyane ku isi yize ko ndiri ku rutonde rwa Afrobeat kuri Billboard ngira ngo muri top 20. Imana hari n'abantu benshi bagiye bamuhamagara bari hanze za Canada bayaga yo diaspora nzi wayiye Imana ngo nubishe ngo come down ya Rema ngo ivuye ho ahita aza ufunga amara ntabwo bijya bibakora ngiye mbaye muri kino gihugu imyaka irindwi ntabwo ndumva indirimbo y'umunyarwanda ibintu bya biriseri kabisa ibintu bya baratomati ndesantos ariko ushatse wakwihuza na elementi mani mwarushaho gukora ibintu bya danje mwese kwihuza nawe se gute wowe mwese bavuga ko ari nupuja na buri ni nupuja wazanye ni burise ngewe na mama wabandanye cyane wowe kuzanye gakeya nta burise wenda burise niwe muntu mba mbona wanyeretse nk'inzira tu ati wowe rero bino bintu byacu bikorwa gutya bijyamo ariko uriya umuntu akweretse inzira utayishoboye ntabwo ikunda kuko ni abantu benshi bagiye bereka inzira ariko bikanga uziza bamaze kunyereka nakubita igihwere ikanga se mfu
Zoba maze kunyerekaga kubita igihubere wa muro. Abantu baravuga batigiye mu kangaratete babita baje wowe ujye kwizahura nawe ntuteka bigawe nawe urayisi sako nimwagahuriraho ntabwo nayizahuye byo ntabwo nayizahuye studio se ako ko sinagashimirwa ibyo shimwe ryo ni ko ngiye nabona gitazahaye wowe wabona gazahaye Ugapo yavuga gavi muri kaunti se byo binarabikunda. Aje muri wandi fuzi. Akunda uga tari ko muri kubya ntabwo kugira. Ba kugite dormo. Ari kunda te. Aroshanya. Aba koshi. Aroshanya. Mujye mumbwira mu nyakazi byarabizi. Aba yoshanya. Aba yoshanya muri aroro wawe nawe arakoheje ngo mujye muri Kenya. Ugira ngo aga competition no nta kamenye mu munyu no rusenda baragashumitse yo aga competition baragashumitse oh yes maze suko vaho na ura ariko kereza wavire muri Kenya kugucura element akasiba post ugasiba akava muri studio ukava ariko man je na subje post yarako nari fite studio nchaga gupa kwa projecting nge numvisha banavuga ngo yatarukaye n'umukobwa ngo nawe uhitureka ga friend wawe Kimironge waza kuri kupanga kujya US na kujya nka US eh sakoza nanye tani bantu jata barance usana njye nasubye post kujya ngo narishaka posting a studio nyine kujye guhindura ibintu nani arikuntu nani mfite ama post nyine nuze kuki mubikorera rimwe dore nejo bundi yavuze ibyo yarakubeshye ngo avuye muri 155 nawe uhituva muri country yarambeshye ngo avuye muri 155 yarakubeshye nyine yasibye ama post akora n'uduki abantu baravuga ngo ari fantasy yes ko ngari muri kubanga agiye muri gaspo hari yes bagiye kuririmba gaspo awa kandi yaradukubitaga ngo mire yaradukubitaga ngo resfea ni mirere na mirere se ndi nguri Ndabuga ni urumva atari gose ko mirere gospo. Mirere na mirere ndi gose. Iyo wese mirere. Sa kuta soñe ni ni. My book. Sena go kuta na ni mana. Sa mukunzi wa mbere. Avuga ngi bya gospo ndanga ngi muri gospo njewe nje na nshaka ku bya studio to. Nago reko na vye studio mari kubera pressure y'umuntu. Ni bintu nani narapanze. Bizi nze nige bizabera. Ntiko nagomba kurenda tandatu. Ya, wafunguye studio cyawe ndatunasoza tunabihuze no kubejo hari isabukuru yawe y'amavuko. Kuko akenshi umunsi nkungu wo kumuntu kiri mutoya nkawe ukunze kuri bamwe namwe ku munsi wo kurushaho kwitekerezaho cyane no kwagura intumbero. No, looking at the new studio wafunguye
ukareba nuko ejo hari umunsi w'isabukuru y'amavuko iki cyahindutse muri vision yawe cyangwa wiyize wongera kuzitekerezaho wazi fine tuninze sa n'uhuza ibyo bintu kwa bibiri ndashaka kukubaza rero bavuga yuko industry hafi ya zose zagiye zitera imbere uruhare runini rubaru rw'abaproduce muri music ari nayo mpamvu hari abantu tuzi bajya bisaba kuba stepping inyuma bakajya kwiga production nka ba techno n'abandi n'abandi usanga bakora ibyo bintu babifatanya no kuririmba mwebwe abaproducer bo mu Rwanda nimwe dukwiye gutegaho revolution muri music cyangwa mubona ahubwo hari abandi bantu bakwiye kubikora baganira bakavuga ati okay niba ukoze iki ngiki ukoze afrobeat ngerekana muri sasa
Mukoze zuko reka ngiye nkora amapiano. Cyangwa kugira ngo tugire tushize different bitandukanye twari ikintu kimwe. Ariko niba se nk'umproducer bakeneye influencer, umuhanzi akaza muri studio akavuga ngo ngewe nshaka indirimbo imeze nk'ikomera. Nanjye nkahita mbona ko kubyigumira ahahiye. Siko ya ndirimbo ariyo, nkahita nshobora kugumira. Still ubwo nanjye mba ngiye muri influence ya ba bandi. Ariko niba umuhanzi aza agasanga undi producer ari tight afite ukuntu yabipanze, tugira ati oya aba nshaka ko dukora jugumira ahubwo reka dukora indi style yacu ariko yamera nka jugumira. Nayo yaba successful. Nayo yaba successful nka jugumira. Icyo gihe niba uhita usanga industry yose nyine iri balanced. Atari wanga abantu bakora style zisa, abantu bakora ibintu bimwe. So niyo nkeka ko revolution nubwo ishobora kuba itarabayeho ariko ishobora kuba igiye kubaho. Gukora injyana imwe hari ubwo ntacyo byadufasha nk'uko wihiremeta bayizaniye akantu ka furoga ko wenda nubwo atakumvikanaho n'uwahoze ari bose wanyu hariya yiri ni mukakayoboka birumvikana urumva umuntu ashobora kubikora ariko nyine bitarimo kukayoboka kubera ko nakabonye katwitse wagiye nawe ari ukumora rwose katwitse ubwo wakangira iki oya nyine hari igihe indirimbo iba yabaye influence yari influence nda producer bose kubona bose bari gukora ibintu byose ngewe ubu ntabwo njyana na trend kabisa nshobora gutekereza ko nshobora kwikorera ibindi bintu agashya ahubwo nubwo hirizi habaho indirimbo ya influence nza abantu muri cyo mu Rwanda bibaho yes bibaho ma yes bibaho na afrobeat zigiye gutangira kuza zino z'amama afrobeat bagiye batangira abantu bagiye bumva nk'umuntu umwe azicuranga afrobeat ahandi bagahita bicuranga bose afrobeat zatangiye kubwa bobo pro akorera ba active za final za slowdown zero zinara amafrobeat nibwo yatangiye kuyapushinga kuko nawe n'udusinagasitire yari atangiye kudevelopa amafrobeat abandi bantu batarabimenya nyine bataratangira kubimenya umva nibwo niho yagiye azana icyo gihe inyuma haza medbeat bose bari barigiye kwandikora nyuma ya medbeat haza holybeat ari yanzu element nyine bagenda basimburana ariko bose bakomereza muri wa mugihe wa afrobeat nta muntu wigeze uvuga ngo ngiye nkora indirimbo zitari afrobeat ngiye nkora reggae nta producer wa reggae tugira gusa nimba rero niyo tuvuga ko industry yacu kirimo akazi kubera ko ntabwo turagira nk'ahantu hamwe dusanga ikintu nta nubwo tuvuga ngo tubwire mu rugero tuvuga ngo Philip akora amahiti tukaba tubizi ko amahiti araye cyangwa n'undi ugerageje kuyakora nawe abari kumwigana mu rugero so aho ngaho nyine mvuga ko ko Clement we ifite style ya testi abaya ni iye ubundi yari yese wari style ye ireye nzine se ntabwo akora indirimbo z'amabarade cyane ibyo ku barade ubwo ni ibindi abimenye ni indirimbo nyine ziba zitanu zo nazo ziba gutera ziba zitadunda cyane ziba zigenda nyine ziri musical cyane nta bintu by'urusaku nta bintu by'urusaku nta ntambara abigenza gake ubu turimo tukagera mu bosi koko byoroshye mubantu b'abaherwe 10 years successful Mwere barakubaka mu bati uyu muntu wakoze iyi ndirimbo ni indera ngo banahura nawe yamutungira urutoki mu karumuna akavuga ati nawe ni umukire shari kajya acuranga ibyo byabakire kajya acuranga bitewe n'ikosi wowe kerema wowe uragira ngo ni iya kofi koko iyo umuntu yatangiye kwivugisha ngo afrobeat ngo ni umuntu uzitagikora ngizingija uragira ngo kuko nakari agafungo akubite bino bintu byanyu biguruka abigurukanemo nande nzahita bimusiga kabisa gusa ariko se oya ntagaruka umusiga niba bikenewe hagiye biba bikenewe cyane hari igihe biba bikenewe biterwa na time turimo gusa nyine pasta pino noneho ngo agiye kubazanira iyitwa niba ari indanga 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 izana indanga Geste zari ngombwa bareka ngatengo bareka geste zinda ni ya geste zari ngombwa nyereka amka be ayo kwa ngo kuva ngo iba kubita mu bwo mwezi mu
Ibuze aba kubitingize. No, yo ndakora kugize kuri. Rero ngo bari ngo bategereza kwisoka. Wait, umwana tayere. Batikire ku mwana tayere sori ni wire. Wenda pirandi. Bwari tayi master. Kugira ngo ijye hanze ngo bisaba amashashi menshi cyane ikaba ifunitse ngo ifite umutekano uretse bariya ni abagande kazi n'abarundi kazi ariko mu Rwanda byo niwe mashashi yaranaciwe nishuro ni atari kizi hari abantu bashaka kwibuka studio yawe rero dusoza studio yanjye yitwa hybrid music barakubona gute se hari gahunda uteganya zo kugira ngo including abatisi cyane cyane badafite ubushobozi n'ibumba riza ni ikintu cy'uri kubipanga gute muri rusange gahunda mfite nini ni gahunda yo ku ndiyo kwanza ikintu cya mbere ije gukora ni ugufasha abahanzi cyane cyane abahanzi baba batazi ingo byagenda gute aba bahanzi baba bumva ko baba batabasha kwaksesa ingo producer bakuru bitewe n'uko wenda abosi babo bari inzozi n'iki n'ibyo bintu byose iyi studio nyine ni ikibere rero kugira ngo ijye ibafasha umuhanzi wese ukeneye gukorera indirimbo ufite talenti ni ukutugana nyine tukamufasha ikindi ku bijyanye n'abahanzi bafite talenti ariko baba batagira uburyo bwa promotion y'ibiki ndakeka warumbaje ku bijyanye na record label nyine kwa nakiramo abahanzi already hari abahanzi bamwe na bamwe tukiri kureba ibyabo nyine tukiri kuganira ku macontract n'ibiki ku buryo mu minsi mike bizaba birimo abahanzi batandukanye bizaba ari ikintu kinini nyine ntabwo ari studio gusa bimwe n'ibindi bintu byinshi cyane waba ushaka abantu kwandikira no kuri Instagram yawe bandikira kuri Instagram yanjye ni Prince Keys Instagram ya studio ni Hybrid Music hose turasubiza kabisa aba ni fresh sa nta proje ya Daniel Rome ufite mboko na album yamusinjirije ndayifite akwambura niba abantu bambura proje ye abantu rero bakwiye kuba bumva ziri kuri album buri yarangiza ubu se yasohoye yandi ndabizi se album ngo mwagize isohora ngo asigaye azigurisha hanze kampani ngo abacururiza kuri digital platform se naziriho naziriho akenshi usanga naziriho tu amago menshi yagiye abari kurengera niya bwiza nayo ntabwo namenya ahantu yagiye kandi nakoze imiziki ibiri yose iya Daniel none hari imiziki uba wari ufiteho itari ziriya zizwi za confirm na nari mfite imiziki myinshi reka ndetse kutiga ngo wicare uyoboke umenye niba bikora ko kunarangire n'abandi umenye nabo uburyo wanabigurishamo ukabona nk'umufungo umuntu ashobora gucuruza mu mvumu y'ibihumbi icumi miliyoni icumi zirenga akayitanga abantu bakajya kwicuruza ubundi se nk'uko ari arubumu umuntu akaza avuga ati reka nkore miliyoni mirongo ine y'arubumu nyiyumvire mu rugo ntiwayimuha hari igihombo se cyaba kirimo wenda byagirwa nawe washoboye cyangwa na tagetinga hari umuntu wenda udatagetinze n'umufungo ariko harimo umuntu udatagetinga umufungo cyane cyane hafi ya twese dukora arubumu tugira ngo tuzayicuruze ushaka amafaranga wa mugani usanga ari ibintu nigeze gukorana na Bruce urumva Bruce arambwira ngo umukire ngo yarayikunze ngo arayitwara hari umuhanzi ngo wayikoze hari umuhanzi ngo wayikoze arubumu ngo wayigurisha umugore wa Safi gusa ngo birangiye biba birarangiye dite ngo niwe muntu wenyine wumvishe arubumu ntabwo ati ndayumva njyenyine ariko menya biba kuko na Bruce nawe namubwiye ati indirimbo se ko tutayisohora ngo umukire wayikunze oya ayumva wenyine aho ni umuntu yumva ubu ntabwo ari yahindi yagenewe amatora ya bibiri na mirongo itatu ya bibiri na mirongo itatu na rimwe ni iriya ndirimbo yireka iyi na mirongo itatu ushaka kutuyivuga kuko nahita nkivuga ese kuri arubumu ya Bruce nawe ufite imiziki ufite imiziki gusa nk'ingaho ubwo ni myinshi kabisa ahubwo se ko atayisohora aho uratuma tuvuga ngo ni myinshi urumva ngo agiye kubanza gusohora sweto
narebe ukuntu izagenda nibwo azakurikiza album. Narebe ukuntu izagenda. Mbese ugiye gusohora indirimbo uko izagenda n'ukwibwira. Izagenda ite sinyawureba kure. Azashya. Azashya. Hazashya. Badafiritaringa kuri album bagasohoka ariho ariho ki nta kizi irimo nakuramo indirimbo zanjye ubu nta kizere ufite nawe uravuga uti hari igihe amahitamo azatsimbuka ufite icyizere ko zizasohoka kuri album ubu se ntabyo ubuzi ni ukujya kubona ukabona yazisohoye cyane ukoranye n'umuntu mukajya kuri billboard ntabwo mukorana indirimbo imwe mwakoze nyinshi ariko iyo azayisohora ngira ngo arakubaza rero isaha kwa muntu asohora project yawe atakubwiye ntabwo yasohora atambwiye rero ubu nturabimenye kandi njyewe najyana niho zirangiza byirangiriza big time urumva agomba kuvugana n'umuntu nyine kugira ngo umenye ngo tuzasohora ryari bikeneye ryari bizagenda gute ntabwo namwe boba watangiye kuzimenya aho yatangiye kubyiririmbira ntimukimuzimuha Bobo se, arazimuha, emente ntazimuha, emente arazimuha cyane. Emente aracyazimuha ra? Aracyazimuha. Njya njyamo nayacishijemo nawe akikorezaho. Bobo. Oya emente. Arazisoreza. Aracishamo nkaba nayayisoreza. Najugumira se se wayirangije. Ejugumira nawe ayisoreza. Bobo yari yabakuye. Wenda sinigeze amenya uko byagenze. Ariko nyewe numvise bambaye indirimbo barambwira bati irarangiye. Kandi numvise irangiye neza. Hari igihe numva producer wazisohoye zikarangira neza kabisa. Ariko urumva ngiye kuko mastering indirimbo banzi mu muvi musa. Ntabwo bishoboka ko nabi. Ese utatubeshye Bruce Melody dufiteho kuzingaye kuri album. Dufite indirimbo nyinshi mani. Bruce twumva twarikode indirimbo zigeze muri 40 kuzamuka. Indirimbo zose ubwo mu gihe cy'imyaka ingahe nkiri muri 145 ku mezi atandatu gusa twari recording agasaha 11 zikagera amanywa za mu gitondo saa 11 kabisa turikodinze nk'indirimbo eshatu ku munsi amakorabo ibiki byose ubwo icyo gihe rero njye nari naramenya ko ku ruha bibaho nari ngifite akamura tukazirikodinga kabisa nawe ubu watangiye ku ruha oya ntabwo nyine niyo numvise ndi gufarusa ndabyibureye numva nabi sindabwira n'izi ndani ndapfa Hiti ni nziza kabisa. Oya ntabwo ari hiti, ntabwo ari sadiya hiti. Ariko nararikodinze mani, narikodinze imiziki nyine. Ni fureshi, reka dusoze, ni nde musanzu wumva wifuza gukora project hano mu Rwanda? Nimba nifuza gukora hano mu Rwanda. Benshi ko twakoranye mani. Abenshi twarakoranye, musanzu tutarakorana. Na Medi. The Benz imwe irakoranye? Ehe, Benz barakoranye. Proje irahari? Irasohoka. Ntabwo izasohoka wayikoreye kwa Nopfuja Nopfuja ari muri timu none wavuye oya oya Nopfuja se naba muyoboke oya arabagira nyine agira timu nyine iraje ushinzwe kubikurikira timu badahurira ku mufungo se ni timu nyarwanda ariko kinzi nawe ngire kuri kwica Rwese umufungo si timu iba ufite cyane niwe niwe ugomba kuba umufungo cyane niwe bagomba kuba. Indi digita, igatigita ibiraka, ndetse nakimuganira na bose. Iyo bishyize ku mufungo ari izi. Bishyize ku mufungo umudaza araseruka gutya muri renjero bati mba. Yari mu yabare nyari nyari nyari. Nari ubazane na Pamela. Abandi babaga inyuma barebera gutya barebera inyuma y'idirishya. Nari ubazane na Pamela ku mufungo. Kagendana nande na none baraza bakawiyorera baribarira agatimu kandi indirimbo zasohoka zasohoka abari amarira gusa zasohoka indirimbo igomba gusohoka ariko muri sida ngo yishyura neza ngo akigupesa ngo nibwo wese ugura mikoro oya ni ngo kwishyura neza ko tube tukaretse ntabwo ari uko atishyura ni uko atinda gusa kwishyura neza n'ibindi bintu bishya neza n'umuntu wishyura akanarenzaho akanarenzaho n'ibindi bintu byinshi cyane kurenzaho nabyo kandi ariko kwishyura igiciro gisanzwe uba wishyuye nk'abandi reka ntahanayo ubwo inkuru mbonye ni uko The Ben nta timu agira
Inarushatse kwanga umunyangire n'ikingo ni aho si ari muziki mu turaturabye. Bari aho si tuba tubona ni ibishusha. Akikenge byo ni njyawe bivugiye. Ariko mana. Ni ubundi rango no kumanaginga ibintu byose n'amafaranga. Nabo timu itagira ku mufungo. Iyo itaza n'amafaranga yose timu ndagora. Ni mu utiraga ari timu. Barimo barabadirinda. Nabadira. N'abakomisiyoneri. Nabadira. Ese porusantaje yabo ntibayifata. Porusantaje ntibayifata. Uteka n'itabu ya nyirabwo sinyirikiraga. Umusa reka nahe bra wishes ngo ndete ngo ka kenyenyeri ngo bimorere reka dore nabana bagiye kwishuri umusa wenda hari amakosa menshi nakoze mu buzima nyebere gusaba akantu kamwe hari amakosa menshi nakoze mu buzima ariko sinzigera ni positing ngo happy birthday to me ariko wihangane ni positing wiririmbe happy birthday to me Aku bitewe n'imyaka agize narakwiriye wageze ingahe akanye sonye buke bitwaye igize kuri umutara mukobwa cyari muto n'abantu gukura umwe ntabimenya ubone ifite 22 uriyo si isungana na element akakanya element afite 22 ntabwo ngira ngo ni numwe element akoze televiziyo muri bene bene afite 22 asiriyo ngira amahite element akora ubundi ayemerewe kugenda akuraho umwaka buri mwaka agenda bamushya ariko nanjye nyine umwaka bibaye ngana mu banka kugira ngo ameze mbe mutari none warakuruta kurusha nk'umwe naranduta kandi nta element namubonye ariko ubwo afite 20 kera niga ubwo niga gasizem giye gusoza ndasitara mukuru ngo iyi kintu kimwe maze kwigira kuri element kimwe maze kumwigiraho kimwe Kimaze kumwigiraho element kimbere. Kimwigiraho. Ariko nticyabura. Nubwo nshatse undi kumva kitari kuza ariko ikintu cya mbere element agira. Agira consistency. Nkeka ko aricyo kintu kabisa mwigiraho cya gatandatu. Consistency nyine yo kutarekera. Bino bintu ari hano kuhaguma. Is here to stay. Kizi urakoze cyane. Inanga nsurije ikiganiro rero cy'uyu munsi mujye muri DD Studio babafotore imbere yabo ni 078517137 9 iyo ni nimero yo muri DD Studio ni ahantu bafotora amafoto meza amafoto ya fresh ubukwe private party ama graduation DD Studio ni hejuru cyane bakorera kwa Ndamage babona kuri Instagram bakoresha DD Studios 1 ahandi hantu narangira abantu n'ahantu batanga akazi mushobora kuyakorera Dubai na Qatar ajye kuri Instagram ushake at rama travels underscore rwa bagushakira visa akazi tike aho kuba uko uzabaye uri mu kazi kuyakorera Dubai cyangwa Qatar nimero yawe mwayibona kuri Instagram rama travels Yeah, Phil Peter, the Trace Live, na kagaruka. Kizi wakoze kutwakira muri hybrid. Yeah, man, narakiye cyane, mwakoze kunsura. Bless up!